Amahoro y'Imana abane nawe. Ngendi Jean-Luc Byiringiro. Turi ku cyigisho cya 11 cyitwa Yarafashwe acirwa urubanza. Ni icyigisho turi kugenda tugana ku musozo wacyo, tugeze ku ngingo kwa gatanu y'Isabato. Kwa gatanu y'Isabato ni ingingo ivuga ngo urinde. Urinde. Tariki 12 Nzeri. Mbere yuko dukomeza, reka dusenge. Mana nziza, Mana y'impuhwe nyinshi n'urukundo rutarondoreka, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Nanone tugushimiye urukundo n'uburinzi bwawe ubana natwe umunsi ku wundi, ubishimirwe. Dushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye wo kwiga ijambo ryawe. Ndakwinginga ngo uduhe guhuguka, kandi ubwo turibe twicyigisha mu kabane natwe dusobanuye biruseho, maze nitugera ku musozo amahoro kandi dusobanukiwe, turashima izina ryawe. Uganze muri twe, ibyo ushaka n'ibyo ushimira byo bibaho, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye gutangira iyi ngingo yitwa urinde, dusoma mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko igice cya 14 umurongo wa 60 tugeze ku wa 72. Haranditswe ngo umutambyi mukuru arahaguruka ahagarara hagati abaza Yesu ati, mbese niwiregura na hato, niwumvise ibyo aba bakureze? Aricecekera ntiyagira icyo amusubiza. Umutambyi mukuru yongera kumubaza ati, mbese ni wowe Kristo koko, umwana w'Imana idahinyuka? Yesu aramusubiza ati, ndiwe, kandi muzabona umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ubushobozi bw'Imana aje ku bicu byo mu ijuru. Umutambyi mukuru abyumvise atyo ashimura imyenda ye ati, turacyashakira icy'abagabo? Dore noneho mwiyumviye kwigereranya kwe, muratekereza iki? Bose bamuciye urubanza ngo akwiriye kwicwa. Bamwe bahera ko bamucira amacandwe, bamupfuka mu maso, bamukubita ibipfunsi, batihanura, n'abagaragu bamukubita inshyi. Ubwo Petero yari akiri hanze mu rugo, haza umwe mu bajaba b'umutambyi mukuru. Abonye Petero yota umuriro, aramwitegereza, aramubwira ati, nawe wari kumwe na Yesu w'i Nazareti. Nawe arabihakana ati, ibyo uvuze sinzi ibyo ari byo, kandi simbimenye. Maze arasohoka. Ageze mu bikingi by'amarembo, inkoko irabika. Umuja amubonye ahera ko yongera kubwira abahagaze aho ati, uyu ni uwo muri bo. Nawe yongera kubihakana. Hashize umwanya muto, abahagaze aho bongera kubwira Petero bati, uri uwo muri bo rwose, kuko uri Umunyagalilaya. Nawe atangira kwivuma no kurahira ati, sinzi uwo muntu muvuga uwo ari we. Muri ako kanya inkoko ibika ubwa kabiri. Petero yibuka ijambo Yesu yari yamubwiye ati, inkoko itarabika kabiri uri munyihakane gatatu. Ariyumvira, agira agahinda kenshi, ararira. Barabajije ngo gereranya uburyo Yesu yasubije mu buryo butandukanye n'ubwa Petero. Ni irihe somo dushobora kwigira kuri iryo tandukaniro? Tumaze gusoma imirongo igera mu icumi, kuva ku 12, kuva ku murongo wa 60 kugeza ku 12 w'igice cya 14, tubonye uburyo Yesu yabajijwe n'umukuru n'umutambyi, amubaza nimba ari we mwana w'Imana. Yesu yemera ko ari we, ahita anamuhamiriza ko bidatinze bazabona umwana w'umuntu aje ku bicu. Nyamara bageze kuri Petero, ubwo bamubazaga niba bamwemeza ko yabanye na Yesu, yari umwigishwa we, Petero we yarahakanye. Turabona itandukaniro rikomeye aha ngaha, kandi icyo dukwiye kwigiramo ni uko dukwiye gushikama mu kuri twamenye, kandi tukaguhamya uko byamera kose. Aha baravuze ngo muri Mariko igice cya 14:53 kugeza ku 59,
hagaragaza Yesu azanwa imbere y'abanyarukiko nk'umugabane wa mbere w'urubanza rwe. Ni umwitozo mu gihe cyo gucika intege. Inshuro nyinshi abayobozi bageragezaga guhimbira Yesu ibirego, umwanditsi w'ubutumwa bwiza agaragaza uburyo ubuhamya bwabo bwari ibinyoma n'uburyo butigeze bwemerwa. Hanyuma umutambyi mukuru arahaguruka ngo avugane na Yesu imbonankubone. Ubwa mbere ntabwo Yesu yamusubije, ariko umutambyi mukuru amurahiza imbere y'Imana maze amubaza niba ari we Mesiya. Yesu yavuze ukuri ku mugaragaro, yemera ko ari Mesiya. Byibutsa amagambo aboneka muri Daniyeli igice cya karindwi umurongo wa 13 n'uwa 14 arebana n'umwana w'umuntu wicaye iburyo bw'Imana kandi uzazana n'ibicu byo mu ijuru. Ibi byarakaje umutambyi mukuru, bituma ashishimura ikanzu ye, ategeka ko bacira Yesu urubanza, ari byo abanyarukiko bahise bakora. Abayobozi batangiye gukoba Yesu, bamucira mu maso, bamupfuka mu maso, bamukubita kandi bavuga ko yigereranyije. Ubwo Yesu yarimo acirwa urubanza kandi atanga ubuhamya bw'ukuri, Petero yari hanze atanga raporo y'ibinyoma. Iyi ni inkuru ya gatandatu kandi iheruka mu nkuru zikubiyemo izindi nkuru dusanga muri Mariko, kandi harimo ibikorwa bibiri bihabanye. Aha Yesu na Petero bakora ibikorwa bitandukanye. Yesu aratanga ubuhamya bw'ukuri, naho Petero agatanga ubuhamya bw'ibinyoma. Inshuro eshatu Petero yabajijwe n'abaja cyangwa abantu bari aho, kandi buri gihe Petero yahakanye ko afitanye isano na Yesu, ndetse bigeza n'ubwo yivuma kandi ararahira. Icyo gihe nibwo isake yabitse ku nshuro ya kabiri, maze Petero ahita yibuka amagambo y'ubuhanuzi bwa Yesu bwavugaga ko muri iryo joro yagombaga kwihakana umwami we inshuro eshatu zose. Petero yarasohotse ararira. Aha hari ibikorwa bibiri bihabanye mu buryo buteye ubwoba. Ku iherezo ry'urubanza rwe, bamupfutse mu maso, baramukubita, bakamusaba gufora umukubise. Iki gikorwa cyari ugushinyagura, kuko Yesu atashoboraga kureba umukubise kuko bari bamupfutse mu maso. Ariko muri uwo mwanya bakoraga ibyo, Petero yihakanye Yesu muri urwo rukiko. Ibyo byasohoje bumwe mu buhanuzi bwa Yesu. Kubw'iyo mpamvu, mu kwihakana Yesu, Petero yagaragaje ko Yesu ari Mesiya. Aha muri ingingo ivuga ngo urinde, tubona Yesu abazwa uwo ari we. Ngo bari bamaze iminsi bahimba ibinyoma bamubaza ubusa, bahimba ibinyoma rimwe na rimwe akanabihorera. Niyo mpamvu ageze no kuri uyu mutambyi mukuru, yamubajije bwa mbere imbonankubone, amubaza niba ari umwana w'Imana, amubaza turinde. Yesu ntiyamusubiza, ngo ariko yongera kumubaza amurayiza imbere y'Imana, maze Yesu aramusubiza. Ubwo yari arimo aramurahiza amubaza niba ari we Mesiya, Yesu ahita amubwira ukuri ku mugaragaro, amuhamiriza ko ari we Mesiya. Yesu hano ngaha tubona ahamya ko ari Mesiya kandi agasohoza n'ubuhanuzi buboneka muri Daniyeli igice cya karindwi umurongo wa 13 n'uwa 14 ku magambo arebana n'umwana w'umuntu wicaye iburyo bw'Imana kandi uzazana n'ibicu byo mu ijuru. Nibyo Yesu yamubwiye. Kandi muri uku gusubiza kwa Yesu naho tuhabona impuhwe n'imbabazi nyinshi yaragiriye uyu mutambyi mukuru, kubera ko yamusubije yerekeza ibitekerezo bye ku buhanuzi bwari bwarahanuwe ku mizingo bari bafite, amwibutsa ko byari byarahanuwe no muri Daniyeli, kugira ngo ahari abe yakwibuka maze ahindukire. Ariko kubwo kubera ko aba Bayahudi bari baramaze kwirundurira mu rwango bangaga Yesu Kristo, bamwitira ko yigereranya bitewe n'ubujiji bwabo, kuko batari basobanukiwe n'ubuhanuzi, bari barahisemo kutumvira ukuri, maze Satani nawe abagira ingaruzwa mu heto zabo. Nuko kugira ngo
atekereze neza icyo Yesu yari amubwiye, ahubwo ashimura imyenda ye, ashimura ikanzu ye, ategeka ko bacira Yesu urubanza. Aha niho abanyarukiko bahereye bamucira urubanza, bamushinyagurira, bamupfuka mu maso, bamukubita, ngo tubona ko n'abagaragu ubwabo nabo bamukubise. Yesu yarababajwe cyane, ateshwa agaciro mu bantu yari yaje gucungura, ndetse ashinyagurirwa bikomeye. Nyamara Petero umwigishwa we yari ari hanze, we arimo aramwihakana avuga ko atamuzi, kugeza ubwo atangira no kwivuma, arivuma ati rwose uwo muntu nta naho muzi, ararahira arirahira cyane. Ariko ubwo yari gukora ibyo, Yesu ubuhanuzi yari yamuhanuriye ko aza kwihakana kumwihakana inshuro eshatu inkoko itarabika kabiri, nibyo niko byagenze, byarabaye. Petero yisanga ubuhanuzi bumusohoreyeho, maze yibuka ibyo Yesu yamubwiye ngo arasohoka ararira. Tubona mu bindi bitabo by'ubutumwa bwiza, Petero asohoka akarira akihana ku cyaha yari amaze gukora. Muri iyi ngingo ivuga ngo urinde, twabonye Yesu ahamya uwo ari we noneho ku mugaragaro, aho bitandukanye no mu byigisho twabanje, aho yagendaga nabuza abantu kuvuga uwo ari we, guhamya ko ari we wabakijije. Ariko aha yari ari ku musozo w'amateka, yari ari gukora umurimo we bwa nyuma wa hano ku isi. Niyo mpamvu yagombaga kwihamya kandi agashyira ukuri kose ku mugaragaro. Ukwemeye akemera agahinduka, uwanze nawe akakomeza kujya muri iyo nzira ye mbi. Nyamara Yesu yifuzaga ko bahinduka, no mu bisubizo yabasubizaga yabaga agendereye ko bashyira ubwenge ku gihe maze bakihana. Aha ingingo isoza iravuga ikigisho, ikibazo gisoza ingingo kirabaza ngo ni ayahe magambo y'ibyiringiro ushobora guha umuntu runaka, nubwo rimwe na rimwe yaba atsindwa igihe ashaka gukurikira Yesu? Ngo ni nde muri twe utarigeze ananirwa gukora ibyo tuzi ko Yesu ashaka? Ni ikibazo bari kubaza njyewe nawe turi kwiga iyi ngingo. Ni amagambo y'ibyiringiro ngo nawe magambo y'ibyiringiro ushobora guha umuntu runaka, ngo nubwo rimwe na rimwe yaba atsindwa igihe ashaka gukurikira Yesu. Ikintu cya mbere dukwiye gufashisha bagenzi bacu ni uko Imana itaturambirwa. Yesu aracyari ku ntebe y'imbabazi, nubwo tugwabiza, nubwo tugenda tugwa. Mu gihe dufite umutima wo gukurikira Yesu, ushobora kubwira uwo muntu, umuntu ushaka gukurikira Yesu amagambo y'ibyiringiro, ukamubwira ko Yesu agiteze ibiganza kandi mu bo yacunguye nawe arimo, kandi narirarenga kuko akicaye ku ntebe y'imbabazi. Maze uwo muntu igihe cyose atera intambwe akemera ubunyantege nke bwe akihana, Yesu yiteguye kumubabarira. Ngo ninde muri twe utarigeze ananirwa gukora ibyo tuzi ko Yesu ashaka? Turamutse tuvuze ko turi abakiranutsi, turamutse tuvuze ko tutakoze ibyaha, twatwise Yesu umubeshyi, twatwise Imana umubeshyi, ko twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Ariko mu ncungu tubonera ku musaraba, igitambo cyiza Yesu yadutangiye ku musaraba, twabonyemo ibindi byiringiro by'uko nubwo twaba turi abanyabyaha, twongera kugirirwa ubuntu na Yesu Kristo, tukitwa abana b'Imana. Reka aho buri wese yaba yaraguye azibukira inzira mbi yihane. Yesu Kristo aracyicaye ku ntebe y'imbabazi, kandi nk'uko yahamije ko ari Mesiya, umucunguzi w'abantu, n'ubu ngubu yiteguye kuducungura, akadukura mu bubata bw'icyaha, tukaba baraganwa agakiza n'abandi bera bose. Imana amahoro idushoboze kandi dufashe, n'amahoro biva ku Mana bibane natwe, kandi Mwuka Wera adushoboze kumva no kumvira ijambo ry'Imana.
izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.